mache navuga ko ari inota rimwe mu mubonye cyangwa mubuza bite tubuza biri kuko twaje dufite objectif yo gushaka amanota atatu no kuvuga ko twabuza amanota abiri ubonye ari hehe byangiye ko muri première partie twabonaga ama occasion menshi yo kunyura ku Rwanda kuko turabizi ko point fort ya AS Kigali ni équipe nziza iri très technique ni équipe ikineramo hagati cyane twari twaye abakinnyi kugira ngo dukine ku mande cyane kuri côté ya Radu cyane cyane ko niyo twabonye ari faiblesse ya AS Kigali ariko justesse cyangwa se technique cyangwa concentration uko ari bitatu kuri dernier geste kugira ngo imipira igere muri box niyo twaferinze uno munsi kocha ku prefera gukoresha sugira cyane cyane mu gice cya kabiri cy'umukino biragendana wenda nuko taramera neza ya aho ngaho umaye igisubizo nuko physiquement ataramera neza kugira ngo tumutangize equipe iba ifite rythme abakinnyi baba bari a zero ariko muri deuxième partie équipe adverse cyangwa se natwe tuba turi ambese o gato kuko ama effort physique aba yakoze niyo mpamvu mushira muri deuxième partie kuko nibyo nari nasabye na mbere mwabonye ko ataraba fit ijana ku ijana biramusabigiye kandi ndabizi ko mu misiri imbere azabikora Update ku bakinnyi udafite Rugwiro Gilbert Commodore Gilbert azatangira imyitozo kwa mbere ku Rwanda kugira ngo turebe eta evaluation ya cheville ye Hervé nawe azatangira kwa mbere Commodore arahari ari gukorana na ekipe ubwo ngubwo ni shwa yacu kugira ngo turebe abakinnyi bazaba bari en forme kugira ngo tubakoreshe kuri match ya Espoir Ya ni match twahura n'équipe Lyon Sport nkuko nabivuze ni équipe ikomeye ni équipe uko yabimeze kose izina ryayo riba rikomeye gukina nayo babigoye ariko navuga ko urebye kuri match kuno yabimeze occasion twabonye ariyo deze kazi ubonye ko ari zibitego ntabwo yari kurangira ari 0-0 uko nabibonye uko urebye ibitego ko hari deze kazi ubona hariyo kuataka no kubona ibitego biba bitandukanye twe ntabwo twatatse cyane ariko twabonye des situations de but zigera kurenye uko nazibaze yandi ubwo babaze igitego ariko nibyakunze nyuma mvuga ko ntabwo byari kurangira ari 0-0 ariko nuko cyangwa umwe nuko ureba ikipe ukuntu imeze nuko twa tumeze par rapport ukuntu twa tumeze mbere twarankesaga cyane ariko sa fait de mois tutankesa igisiga no kureba ukuntu twaramforsa izo occasion tubonye nibisaba ko de match comme ça ya ukina na Rennes Sport niba bisaba ko ubona occasion esheshatu icumi ebyiri ugatsinda imwe biba birangiye nibaza ko ibyo icyo twabuze reka turebe ukuntu twakomeza kuramforsa turebe ko izo occasion tuzatugize ibyaza umusaruro ibinde nuko muri je navuga ko nakwemera ko ntabwo twakinyenje ke nashakaga ntabwo twatangiraga inyuma ariko na adversaire we ni nka yabiteguye ariko nabyo ukina na equipe nka Lyon Sport na doute mu bakinnyi bafite nibaza ko byabananiye agafite cyane gusohoka muri je uko gihe mbashaka niko tumenyereye ariko nta kundi ubwo ni next time muranganyije match irarangiye umuntu yavuga ko mutakaje amanota abiri cyangwa mubonye inota rimwe yo kwishimira tubonye na nyuma ya match abayobozi ba equipe bagiye muri vestiaire abakinnyi bakoma amashyi inota mwishimiye cyangwa muratakaje no ni uko utishira wowe nk'umunyamakuru utashobora kwishira muri twebwe abatoza les dirigeants équipe yacu ikeneye plus de motivation kuko mu bihe twanyuzemo bisaba ko uzamura morale y'abakinnyi cyane ku buryo mu mikino iri imbere umukino ku wundi tukagenda dushaka intsinzi ntabwo byari bintu kubaganiriza no kubamotiva nk'uko warumbiye turatakaje kuko urebye kuri des occasions twabonye twari twaje dushaka amanota atatu na okazio twazibonye par rapport uko ubushize tutabonaga na okazio nka ziriya urumva ko nibaza ko inota rimwe byari byiza ko tubona atatu kuba tuyabonye nabyo nta kibazo n'umupira uko turebye mukino wanyu murawubakira hagati cyane
bitewe n'abakinnyi benshi none yavuga muri kwa mwashizemo hagati ariko ibisubizo imbere y'izamu ndetse n'uburyo bwo kuremana izo occasionet murabishaka mute eh turabishaka kuko deja ubu dufite abakinnyi twazanye kugira ba renforce imbere ubwo tuzareba next time tuzatangira kuba evaluate turebe ko akazi twabazanye bazagakora tugomba kuzana n'ataka typique waundi ari mu ataka ari kuwa akazi ko razi ko Bosco ni mwiza aturuka ku mande ariko turamukinisha urumva ko reka turebe ibyo turategura no bakinyi twazanye ko bizagenda neza kuko nicyo gisubizo nabona nago kuko natwe kuva nangira championnat nakomeje kubivuga ko côté offensif twa dufite na ikiribwe twa dufite urebye ku nyuma turashaka ukina gato ariko bigeze imbere ubona ko turiyo turishakisha Match itaha journée ya 18 muraho mwemereye gukinisha abo bakinnyi bivuga bavuye hanze muri transfert internationale zazafunguye ni bandi noneho usibye Alex Orotomal tubona hano abandi ni bandi ya dufite Alex muramuzi ari undi Abdallah nawe numukinyi yakinaga muri Vitaro yari muri Rukinzo numukinyi bazi cyane Burundi ariho nundi twazanye nawe numwataka hari nundi tuzongeramo twongeyemo turarangiza neza yavuye muri Congo ariko numukinyi wo ku mande nawe nibaza ko ari abo kuko niyo mubare twemera kongeramo nuko bitakunda nawe kongera abandi nkangira umwe dubrir kuri attaque nkaba mfite abantu babiri ashaka kugusimbura uriya urumva ko abo batatu nibo tuzongeramo.